agahina ngize reba inkome yisera ngize kugira ngo ndeko nabona muri tugicumbi ndeba ndakomereka ariko no abakinyi sinzi no umutoza no byanze binagamirwa miji ntari gutireba nawe murero bino wabakoze kugira abareba reba nawe nyine urava kuri ape oya wap ndaga gufona nubundi gufona nakombembe ndaga gufona je parter je tata jiya je kura kare mutoza miji ari takata kwishura amafaranga dukunda match ariko bakaza ibihumbi bibiri n'amafaranga menshi njye mparitse akazi ibi bintu nako bibiri ibihumbi bibiri afande nareka tuvuge afande nareka tuvuge mujye muduha agaciro nk'abafana twabwe twishyuye amafaranga tuba tubabaye mujye muduha agaciro afande nareka tuvuge ikibazo n'umutoza n'umuna staff njyewe njyewe staff ndayitunga gatoki ikibazo n'umutoza njyewe nka gikonetere nasionali narababaye nababaye kuri match ya sport mbabara kuri match ya Kivu mbabara kuri match ya AS Kigali mbabara kuri match ya Muhanga none nagakipe kavuye inyuma yandiza inyuma iyo ngi inyuma inyuma y'ishyamba karaje kankoze mujisho abayobozi barabireba none se reka mbibire sekere ndagasinzira ndyamye ngiye gikora ngoma kuvugisha ukuri ubuyobozi twarinze gutakaza iyo manote yose ngahoreyo ngaho Kiyovu ngaho AS Kigali ubuyobozi ntabwo bwarebaga twa turambiwe uramutoza ubwo nibatubwira ikintu kirimo muri komite cyaba tubwiye kiri mu bakinnyi gituma abafana ba APR tutishima Rayon Sports twayirushaga 14